Turabashuhuje bene data namwe bashiki bacu, abo duhuje kwizera ndetse n'abandi bose bari hirya no hino mu mpande enye z'igihugu, tubifurije umugisha w'Imana. Reka tubifurize amahirwe akomeye cyane Imana iduha, kandi tunabasaba kuba hafi tugafatanya kino cyigisho cy'icyumweru cyo gusenga. Icyigisho tugiye gutangira uno munsi ku itariki ya 6 z'ukwa 12, akaba ari icyigisho cy'icyumweru cyo gusenga tugiye kuziga muri iki cyumweru cyose. Rero ngewe tugiye gufatanya muri kino cyigisho cya mbere kibanza, nitwa Maniragaba Gerard. Tukaba tugiye kubana rero muri kino cyigisho cyo ku itariki ya 6, ari n'icyigisho cya mbere cy'icyumweru cyo gusenga. Icyigisho cyiza cyane, icyigisho kiboneka mu ndimi zose, ururimi rwose waba uvuga iki cyigisho wakibonamo. Rero twebwe tugiye kukiga mu Kinyarwanda kubera ko turi Abanyarwanda. Iki cyigisho rero bavandimwe tugiye gufataniriza hamwe. Mbere y'uko dusenga, reka twumve uko cyitwa ubutumwa bugenewe iminsi y'imperuka. Iki cyigisho cyose cyitwa ubutumwa bugenewe iminsi y'imperuka. Hanyuma icyigisho tugiye kwiga kuri ino tariki ya 6 Ukuboza, cyo kikaba cyitwa ngo ubutumwa bwihariye bw'Imana. Iki cyigisho rero reka tubanze twumve isomo rikiyoboye. Isomo turasanga mu Bakolosayi igice cya 3 ku murongo waho wa mbere. Iryo somo riratubwira ngo nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru, aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Reka dusenge. Data twese uri mu ijuru, mubyeyi udukunda, tugushimiye uyu muburo watugeneye twebwe mu minsi y'imperuka. Tunagushimiye ubutumwa bw'umwihariko waduhaye uyu munsi kugira ngo bunyure mu matwi yacu, ubutumwa buturarikira kwihana no guhindukira, ubutumwa bwitegura kugaruka k'umwana wawe. Dusabe buri umwe wese uzumva ibi byigisho, yaba ari mu Kinyarwanda yaba ari no mu zindi ndimi, ari abiga n'abigisha, twese mubyeyi uzaduhe kungukira imbere yawe, byatuma tubaho nk'uko ushaka, kandi iyi minsi y'imperuka tukagira umwiteguro ushyitse wo kuboneka k'umwana wawe. Turakunyuze ngo ari byo duhera ubuntu mu izina rya Yesu, amen. Reka noneho dukomeze icyigisho cyacu kiri kutubwira ngo ubutumwa bwihariye bw'Imana. Tugiye guhera ku gasubi kari kuvuga ngo kwitegura kugaruka kwa Kristo. Agasubi niko kavuga. Hagatangira tubwira ngo bene data na bashiki banjye bakundwa, mbese twizera n'umutima wacu ko Kristo agiye kugaruka vuba bidatinze, kandi ko ubu dufite ubutumwa buheruka bw'imbabazi bugomba kubwirwa isi yacumuye. Ni ikibazo. Mbese urugero dutanga uko rwakagombye kuba rumeze, niba koko twiteguye, niba twizera ko Yesu agiye kugaruka, ese urugero dutanga rumeze nk'uko rwakagombye kuba rumeze? Mbese kubw'imibereho yacu n'ibiganiro byacu byera tugaragariza abadukikije ko dutegereje kuboneka kuje ikuzo k'umwami wacu n'umucunguzi wacu Yesu Kristo, uzahindura iyi mibiri yacu yo gucishwa bugufi kwacu akayishushanya n'umubiri w'ubwiza bwe. Ese ibyo byiringiro koko turabifite? Niba tubifite, se urugero dutanga ku batuzengurutse ruri uko rwakagombye kuba rumeze? Amagambo yacu, ibiganiro byacu, inyifato yacu, ese koko bihuje n'uko twakagombye kuba tumeze? Rero niba byaba bidahuje, hari ikibazo kiri hano cy'ukuntu dufite abamarayika baturinda kandi batwitaho. Turamutse rero tugira amagambo adahuje n'imyiteguro twakagombye kuba dufite, aba bamarayika baturinda kandi batwitaho, ngo kenshi tubatera ishavu binyuze mu biganiro bibi tugirana n'imico mibi tugaragariza abatuzengurutse, kandi abamarayika baba baturi hafi, ibyo byose babyumva. Iyo tuvuze amagambo mabi ngo tubaca intege tukabashavuza. None se nshuti muvandi, niba koko twizera n'umutima wacu wose ko Kristo agiye kugaruka bidatinze,
wa mugani ibiganiro tugirana bishobora kuba bigaragaza ko koko twiteguye kugaruka kwa Kirisito. Aha ngaha wigenzure nanjye nigenzure kugira ngo uyu muburo uheruka w'Imana utugarure, udushyire hafi y'aho tugomba kuba twakumva, tukanatekereza, tukanibwira ibihuje n'igihe turimo cyo gutegereza kugaruka k'Umwami Yesu. Igihe tuzaba dufite uwo mutima wo kwitegura kugaruka k'Umwami Yesu rero, hari ibindi bintu hano bizaturanga, ariko nanone bizaterwa no guhora tuzirikana ibyo Umucunguzi yadukoreye. Nitureka imitima yacu igakorwaho n'aya magambo y'ingenzi akurikira kandi agahora imitima yacu igahora iyazirikana, ntituzabasha kugwa mu bishuko mu buryo bworoshye, kandi amagambo yacu azaba make ndetse abatoranijwe neza. Ibyo tugomba kuzirikana ni ibiki imitima yacu igahora ibizirikana rero. Ngaya amagambo umuhanuzi yavuze agira ati, ibicumuro byacu ntibyacumitiwe, yashenjaguriye gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, kandi imibyimba ye niyo adukirisha. Aya magambo niduhora tuyazirikana tukayibuka, ibyo tuvuga bizaba ari ibintu bibanje kugenzurwa neza. Ijambo ry'ipfabusa ryose abantu bavuga bazarebazwa ku munsi w'amateka. Uri Imana indeba, ntidushobora gutekereza kuri aya magambo y'ingenzi kandi ngo twibuke imibabaro Yesu yagize kugira ngo twebwe abanyabyaha ruharwa tubashe kubona imbabazi no gucungurirwa Imana ku bw'amaraso y'igiciro cyinshi, ngo tubure kwiyumvamo imbaraga yera idukebura ndetse idukeburira kugira icyifuzo cyo gushaka kubabazwa ku bwa Kirisito, ndetse no kwihanganira byinshi nk'uko nawe yabyihanganiye. Igihe cyose tuzazirikana aya magambo kandi tukemera neza yuko burya ari twebwe biriya byose byamubayeho azira, imbaraga ihindura byanze bikunze izigaragariza mu mitima yacu. Tugeze ku gasubi kari kuvuga ngo gukoresha neza igihe cyacu dufite, gukoresha neza igihe cyacu dufite. Iyo nzirikanye ibintu byinshi twakorewe kugira ngo dukomeze gutungana, bintera gutangara nti mbega urukundo ruhebuje umwana w'Imana yadukunze twebwe abanyabyaha b'abatindi. Mbese twaba abapfapfa ntitugire n'icyo twitaho mu gihe ibintu byose bishobora gukorwa, biri gukorwa ubu ngubu ku bw'agakiza kacu? Ese niba Yesu yaradukunze urukundo, twebwe twaba abapfapfa mu gihe hari gukorwa ibishoboka byose kugira ngo agakiza kacu gakomezwe kandi karushaho kugira agaciro? Abantu benshi bitirirwa izina rya Kirisito kandi bavuga ko bategereje kugaruka kwe kugiye kubaho vuba bidatinze, icyo kubabazwa ku bwa Kirisito ntabwo bazi icyo ari cyo. Abantu bavuga ko bamutegereje kubabazwa ku bwe ntabwo bazi icyo ari cyo, ariko turasabwa kwemera uko tubayeho, ndetse niba hari n'ibitubabaza kubera Kirisito nabyo tukabyihanganira. Hahirwa uwihanganira ibimugerageza, kuko igihe nikigera azagororerwa. Reka dukomeze twubike ijambo ry'Imana riri kutubwira. Aha ngaha hari kutubwira ngo imitima yabo ntiyigeze icishwa bugufi ndetse n'ubuntu bwe. Abo bantu bategerezwa kwa Kirisito, imitima yabo ntabwo yigeze icishwa bugufi n'ubuntu bwe, ntabwo bigeze bapfa ku naringe nk'uko bigaragara kenshi mu buryo butandukanye. Rero muri icyo gihe kandi abo bavuga ko muri icyo gihe kandi baba bavuga ko ku byo guhura n'ibigeragezo ari impamvu shingiro ndetse ibigeragezo byabo, n'umutima utaritanze, umutima ufite inaringe, umutima utarihannye. Ibigeragezo abantu bahura nabyo kenshi impamvu zabyo aba ari umutima utaritanze, umutima utarihannye, nuko ibyo byatugeraho tugahita tubyita ibigeragezo
ariko ari ukubera ko imitima yacu idaciye bugufi. Iramutse iciye bugufi rero ntabwo ibyo twabyita ibigeragezo ku buryo byadutandukanya n'umucunguzi wacu. Nimutumbire Yesu wenyine ari we banze ryo kwizera kwacu kandi ari we ugusohoza rwose. Yihanganiye umusaraba ku bw'ibyishimo byamushyizwe imbere, ntiyita ku isoni zawo. Yihanganiye uko abanyabyaha bamurwanyaga bakamuvuguruza. Mutumbire Yesu w'umugwaneza, umwana w'Imana wishwe, wakomerekejwe, agashenjagurwa, agakubitwa kandi akababazwa ku bw'ibyaha byacu. Uwo niwe dusabwa gutumbira no guhanga amaso y'imitima yacu. Nibigenda bityo rero nta bintu tuzita ibigeragezo igihe narinjye yacu izaba yacishijwe bugufi. Ibizatubaho byose ku bwa Kirisito tuzemera tubabazwe ku bwa Kirisito, kubera ko tuzaba tumuhanze amaso, ari nawe nyiri kwizera kandi akaba ari nawe ugusohoza rwose. Icyigisho cyacu kirakomeje kwisubira kutubwira ngo kubaho mu buryo budahuje n'amahirwe dufite. Bavandimwe, imico yacu n'ingeso zacu na kamere yacu biriho mu buryo budahuje n'amahirwe dufite. Reka ayo mahirwe nayo tuyumve. Ntabwo turi abantu bari ku rugero Imana yifuza ko tugeraho, kubera ko tudateza imbere ubugingo bwacu kandi ngo tuboneze ingeso zacu kugira ngo bihure n'ukuri kw'Imana n'imigambi yayo. Ntabwo turiho mu buryo buhuje n'umugambi Imana idufitiye. Bivuze ibiganiro byacu, ingeso zacu, imico yacu, dufite amahirwe ubu yo gukosora ibyo bintu, ariko ntabwo amahirwe tuyakoresha. Rero turiho mu buryo budahuje n'amahirwe dufite. Turamutse tubayeho mu buryo buhuje n'amahirwe dufite, twarwana intambara yo gukosora amagambo yacu, ingeso zacu n'imico yacu. Ariko byashoboka bite? Ni uguhanga amaso Yesu Kirisito, we banze ryo kwizera kandi akaba ari gusohoza rwose. Igihe cyose icyaha kimakajwe, haba mu mutima w'umuntu, haba mu muryango ndetse no mu itorero, haba umuvurungano, gutandukana, urwango, kurarikira n'ishyari, kubera yuko umwanzi w'abantu n'Imana afite imbaraga igenga intekerezo. Iyo icyaha kimakajwe haba mu mutima, haba mu itorero, haba no mu muryango, ingaruka z'ibizo ngizo. Ariko rero ni mutyo ukuri gukundwe kandi kugaragarire mu mibereho, gushyigikirwe kandi umugabo cyangwa umugore yanga icyaha, bityo abe intumwa nzima. Ntabwo abantu bavuga ko bizera ukuri bazacirwaho iteka bitewe n'uko batari bafite umucyo, ahubwo bizaterwa n'uko bari bafite umucyo mwinshi, maze ntibawugenzuze imitima yabo ngo ibe igipimo cy'amahame y'imico mbonera yo gukiranuka kw'Imana. Ntabwo tuzacirwa urubanza kubera ko tutahawe umucyo, ahubwo tuzazira yuko twawuhawe, ntituwukoreshe ngo tuwugenzuze imibereho yacu ndetse ibe n'igipimo. Ni muri cyo amatorero avuga ko yizera ukuri kandi ko nimureke amatorero avuga ko yizera ukuri kandi ko ashingiye ku mategeko y'Imana, yubahiriza ayo mategeko kandi atandukane no gukiranirwa kose. Ni muri cyo abagize itorero barwanye ibishuko bibakururira gukora ibibi no kwishimira mu byaha. Ni muri cyo itorero ritangira umurimo wo kwerezwa imbere y'Imana binyuze mu kwihana, kwicisha bugufi ndetse no kwinira, kubera ko turi mu munsi ushushanya umunsi w'impongano, ariyo saha ikomeye ifite ingaruka z'iteka ryose. Kubaho mu buryo budahuje n'amahirwe dufite. Ibi gihe turimo ni igihe cya nyuma, dufite amahirwe ya nyuma. Uko twifata muri kino gihe rero, turi mu munsi ushushanya umunsi w'impongano, ari nayo saha ibyo turi gukora byose bizagira ingaruka ndetse y'iteka ryose. Niba ari ubugingo bw'iteka ryose, niba ni urupfu nabwo by'iteka ryose. Reka abantu bigishe ukuri kwinshi nk'uko kuri muri Yesu, bemeze nk'ibikoresho bitunganye biyobowe n'imbaraga y'ukuri kw'Imana, imbaraga yeza kandi itunganya. Uko niko dukwiriye kuba tumeze muri iyi minsi. Ni mutyo abantu bafite inshingano yo kuba abarinzi n'abungeri b'umukumbi, bamamaza ukuri gukomeye, bavuga amagambo
yo kuburira abantu bo mu moko yose. Niyo mpamvu navuze ngo iki cyigisho kiri mu ndimi zose. Ururimi rwose uvuga icyigisho ushobora guhita ukibonamo nta kibazo. Niyo mpamvu hano tubwira ngo nimureke rero abantu bahagarariye uko kuri b'abarinzi bamamaze baburira isi yose bababwira ubu butumwa bwiza. Hanyuma agasubira tugeze kari kuvuga ngo gutera agahinda umwuka w'Imana. Burya iyo tudakurikije dukomeje gusoma hano dutera umwuka wera agahinda. Reka twumve icyo ibyanditse biri kutubwira. Ntabwo Imana yigera iterana n'abantu ntabwo Imana yigera iterana n'abantu batayiyereka bo ubwabo. Abo bantu batayiyereka ntabwo Imana iterana nabo. Hepfo akatubwira ngo kwirengagiza gukurikiza ukuri no kubabera bishavuza umwuka w'Imana kandi bituma bahinduka abanyantege nke, kubera ko Imana itari hagati muri abo ngabo ngo ibahire. Kudakurikiza amategeko y'Imana bitera umwuka w'Imana agahinda, kandi abo bantu bacika intege kubera ko Imana iba itari hagati yabo ngo ibahire. Nitudakora ibyaha nk'ibyatumye umujinya w'Imana usukwa ku isi ya kera, kuri Sodomu ndetse na Gomora ndetse no kuri Yerusalemu ya kera, Imana izakorana natwe kandi dufashe. Nitudakora ibyaha nk'ibyatumye Imana isuka umujinya ku isi ya kera, Sodomu na Gomora, icyo gihe Imana izabana natwe idufashe. Icyo gihe rero ntabwo tuzaba dutera umwuka wera agahinda. Iyi subi yatubwiraga ngo gutera agahinda umwuka wera. Dufite abamarayika baturinda, batwitaho, batuba hafi. Rero iyo dukoze ibinyuranije n'ibyo Imana idusaba, bamarayika batuba hafi bakaturinda, tubatera agahinda, turabashavuza. Kandi buri muntu wese afite marayika umurinda. Reka twumve ino subi iri kutubwira ngo kuzibukira icyaha. Twatangiye tubona neza yuko turi mu munsi w'impongano, turi mu gihe cyo kwitegura kugaruka kwa Kirisito, ariko tugikora ibyaha cyangwa se tukimakaza ibyaha, twabonye ingaruka bigira, haba mu mutima w'umuntu, haba mu muryango, haba mu itorero, bitera kuvurungana ndetse no gutandukana. Rero kuzibukira icyo cyaha cyadutera gutandukana. Nimureke icyaha cy'ubwibone kizibukirwe. Ngiki icyaha cya mbere dusabwa kuzibukira, icyaha cy'ubwibone. Cya kabiri, nimureke gukabya kose mu myambarire gutsindwe, kandi habeho kwihana ku Mana. Icyaha cyo kuyiba umutungo wagombye kuba warashyizwe mu bubiko bwayo kugira ngo ushyigikire umurimo w'Imana aho uri gukorwa. Hari icyaha cy'ubwibone, hari icyaha cyo gukabya mu myambarire, hari icyaha cyo kwiba Imana umutungo wayo. Ibyo bintu turasabwa kubyihana, kuko isubira kutubwira ngo kuzibukira icyaha. Ubwibone ni icyaha, gukabya mu myambarire ni icyaha, kwiba Imana umutungo wayo ni icyaha. Ibyo byose rero tuba turahamagarirwa kubyihana. Nimureke umurimo uvugurura, umurimo wo guhinduka nyakuri ugirwe nyambere kandi ukorerwa abantu. Nimureke ibikorwa byacu n'inyifato yacu bihuze n'umurimo ugomba gukorwa muri iki gihe, bitume tubasha kubwira abantu tuti nimunkurikire nk'uko nanjye nkurikira Kirisito. Nshuti muvandimwe, wowe nanjye turamagarirwa kwitandukanya na buri kibi cyose, tukabona ko turarikira abantu kudukurikira. N'iryari nzageraho ntanga urugero nkavuga ngo nimunkurikire nk'uko nanjye nkurikira Kirisito? Ni igihe cyose nzaba namaze kwitandukanya n'icyaha icyo ari cyo cyose. Imitima yacu igomba kuba ishikamye ku rutare rw'iteka. Ikintu cyose kiri mu isi yaremwe n'Imana, byaba abantu, ni inyigisho ndetse n'isanzure ubwaryo, gisohoza ijambo ry'ubuhanuzi nyakuri ry'Imana, kandi gisohoza umurimo wayo ukomeye kandi uheruka wo muri aya mateka y'isi. Nta kintu cyaremwe n'Imana hano ku isi kidafite umurimo gisohoza. None se twebwe icyo twaremewe aho nicyo dusohoza? Tugomba kwitegura gutegereza
amabwiriza y'Imana. Tugomba kwitegura gutegereza amabwiriza y'Imana. Ayo mabwiriza ni ayahe? Rimwe na rimwe ntabwo wakumva ko ari amabwiriza, ariko reka tuyumve. Amahanga azihuriza hamwe. Amahanga azahuriza hamwe, yambura ubufasha. Ubufasha buzamburwa abantu bamamaza urugero rukumbi rw'Imana rwerekeye ibyo gukiranuka, rukaba ari rwo gipimo ntakuka cy'imico. Amahanga azihuriza hamwe, yambura aba bantu bamamaza ubu butumwa, ari bwo rugero, ari rwo gipimo cy'imico ya buri muntu wese. Ariko amahanga azihuriza hamwe, yambure bene abo bantu ubwo burenganzira. Kandi abantu bose batazumvira iteka ryaciwe n'inama z'igihugu, ndetse ntibumvire amategeko y'igihugu yo kwerereza isabato yashyizweho n'umunyabugome wasuzuguye umunsi wera w'Imana, ntabwo bazagerwaho n'imbaraga irenganya y'ubupapa yonyine, ahubwo bazagerwaho n'ubuprotesitanti, ari bwo gishushanyo cy'inyamaswa. Aba bantu bamamaza ukuri nyako, kandi uko kuri akaba ari rwo gipimo cy'imico mbonera ya buri muntu wese, bazambura ubwo burenganzira. Amahanga azihuriza hamwe ashyireho izo mbaraga, ariko batazumvira aya mabwiriza ntabwo bazagerwaho n'ingaruka z'ubupapa gusa, ahubwo n'ubuprotesitanti ari bwo kimenyetso cy'inyamaswa nabo bazahaguruka. Ahangaha rero ni iminsi y'imperuka ikomeye turimo, kandi ibi byose bigiye gukorwa. Ariko turi kubona neza ko abantu bazemera guhagarara bashikamye, bazagerwaho n'ingaruka zitari nziza. Ariko ntacyo bitwaye, turasabwa gukomeza kwamamaza uyu muburo. Neretswe ko uruhande rw'ubwoko bw'Imana niburamuka butagize umuhati, ahubwo bugatekereza ko ihemburwa rizabaho kugira ngo rikureho ibibi byabo kandi rikosore amafuti yabo, nibaramuka bishingikirije kuri iryo hemburwa kugira ngo ribezeho imyanda y'umubiri n'umwuka, ngo ribatunganyirize umurimo w'ijwi rirenga rya marayika wa gatatu, bazasangwa badashyitse nibadashyiraho umwete. Ni ukuvuga abantu bahagarariye ukuri nibadashyiraho umwete ngo bamamaze ku kuri, ahubwo bagategereza kuzakwamamaza ngo ari uko ngo ihembura ryaje, abo bantu bazasangwa badashyitse. Hano turi kurarikirwa gushyiraho umwete, tukitegura. Nahanjye nawe rero kuzibukira icyaha, ahubwo tukamamaza uyu muburo uri kurarikira abantu kwitegura kugaruka kwa Kristo. Twatangiye tubibona. Mbese bene data na bashiki banjye, twizera n'umutima wacu wose ko Kristo agiye kugaruka bidatinze. Niba ari uko bimeze rero, turasabwa kuzibukira icyaha icyo ari cyo cyose, kandi tugashyiraho umwete. Tugeze ku gasubika ari kuvuga ngo kwambara gukiranuka kwa Kristo. Kwambara gukiranuka kwa Kristo. Abasigaye bejesha ubugingo bwabo kumvira ukuri, bakura imbaraga mu bigeragezo, bagaragariza ubwiza bw'ubutungane mu buhakanyi bubazengurutse. Aho hari ibanga. Twibuke ko isi biri kutubwira ngo ni ukwambara gukiranuka kwa Kristo. Rero abasigaye bejesha ubugingo bwabo kumvira ukuri, bakura imbaraga mu bigeragezo bibazengurutse, kandi noneho bagashikama kubwo gucika intege kw'abandi. Ese iyo ubonye abandi bacitse intege, wowe ntucika intege? Ese iyo ubonye ibigeragezo bikuzengurutse, aho bikuramo imbaraga. Ariko kwambara gukiranuka kwa Kristo ni uko nguko bimeze. Ikindi, kwambara gukiranuka kwa Kristo ntabwo ari ukuba umukristo ngo izina ryacu ryandikwe mu gitabo cy'itorero, nta nubwo ari ukubwiriza ukuri, nta nubwo ari gukora ibitangaza runaka, ahubwo kwambara gukiranuka kwa Kristo ni ukugirana ubumwe na Kristo, kugirana ubumwe na Kristo. Ntabwo rero ari uko amazina yacu yandikwa mu gitabo cy'itorero, nta nubwo ari uko tubwiriza ibibwirizwa byiza, nta nubwo ari uko tubatizwa, ahubwo
ni ukugirana ubumwe bushyitse na Kristo. Dukeneye kugira ubuhamya buzima buzahuranya bukagera ku mutima w'umunyabyaha. Ntabwo rero ari uko twaba abantu bakora ibitangaza runaka. Icyo Imana yasabaga Adamu mbere y'uko acumura kwari ukumvira amategeko yayo mu buryo butunganye. Icyo Imana isaba muri iki gihe n'icyo yasabaga Adamu. Uyu munsi wa none natwe icyo dusabwa ni ukumvira. Ntabwo rero kubatizwa, ntabwo kuba tubwiriza ibibwirizwa byiza, ntabwo kwandikisha amazina yacu mu bitabo by'itorero, ntabwo ari byo bigaragaza kwambara gukiranuka kwa Kristo. Oya, ahubwo kugirana umusabano hamwe na Kristo kandi tukamwumvira, kubera yuko icyo yasabaga Adamu mbere y'uko acumura kwari ukumvira, kandi natwe icyo dusaba uyu munsi wa none ni ukumvira. Inshuti muvandimwe, wowe iyo usomye ijambo ry'Imana wumva ufite umuhati wo kuryumvira ungana iki? Se wumva uryitayeho cyangwa wumva utabyitayeho? Bavandimwe nkunda, umwami araje. Nimuzamure intekerezo maze mwishime. Twatangiye tubona ngo mbese twizera n'umutima wacu wose ko Kristo agiye kugaruka vuba bidatinze. N'ibyo byiringiro tubifite, amagambo yacu, ibikorwa byacu bigomba kuba ari ibintu bitoranijwe. Bavandimwe rero, umwami araje. Ibyo byiringiro niba ubifite nanjye nkaba mbifite, icyo dusabwa rero ni ukwishima tukanezerwa. Nimuzamure intekerezo zanyu, mwubure n'imitwe yanyu maze mwishime. Dutekereze ko abantu bumva amakuru anejeje, abantu bavuga ko bakunda Yesu, bashobora kuzura ibyishimo bitavugwa kandi byuzuye ikuzo. Abantu bumva uyu muburo ngo umwami araje, Ernest ati nizera ntashidikanya ko abantu babyumva banezerwa. Niba ari uko bimeze rero, imitima yabo ikwiye kuzamuka kandi tukishima. Niba Kristo ari umukiza wanjye, igitambo natangiwe ni inshungu yanjye, ntabwo nzarimbuka. Abo bantu bizera badashidikanya ko Yesu agiye kugaruka, iki cyiringiro kibi cyabo. Niba Yesu ari umucunguzi wanjye, sinzarimbuka. Nguko ukuntu baba bashikamye mu mitekerezo yabo ndetse no mu myumvire yabo. Iyo aba bantu bose bizera ukuri, bizeraga ko Yesu Kristo ari umukiza wabo bwite, bajya bagira iki gihamya ngo sinzarimbuka. Ntabwo nshatse kuvuga kwa kwizera kw'agaciro gake kandi kadashyigikiwe n'imirimo. Nawe ati ntabwo ndi kuvuga kwa kwizera kw'agaciro gake kandi kwa kwizera kudashyigikiwe n'imirimo. Oya, ahubwo ni kwa kwizera guhuje n'imirimo. Abo nibo bavuga bati sinzarimbuka kubera ko umwami ari umucunguzi wanjye. Nshuti bavandimwe, iki cyigisho ni umuburo ugenewe kino gihe kandi wowe nanjye turawuhabwa. Tugeze ku isubi ari nayo iheruka iri kuvuga ngo agakiza ni ukunga ubumwe na Kristo. Tumaze kwiga akavuga ngo kwambara gukiranuka kwa Kristo. None agakiza ni ukunga ubumwe na Kristo. Hari kutubwira ngo mbese nk'abantu Imana yarose ishyanga ryera, ntabwo twitaye ku rukundo rutarondoreka Imana yatugaragarije. Rero ntabwo agakiza ari ukubatizwa, ntabwo agakiza ari ukugira amazina yacu yanditswe mu bitabo by'itorero, ntabwo ari ukubwiriza ukuri, ahubwo ni ubumwe buzima tugirana na Yesu Kristo, ukugirwa mushya mu mutima, gukora imirimo ya Kristo mu kwizera ndetse n'umurimo wuje urukundo, gukoranywe kwihangana, kwiyoroshya ndetse n'ibyiringiro. Agakiza ni ukunga ubumwe na Kristo, hanyuma tugakora iyo mirimo mu rukundo, mu bugwaneza, ariko dufite n'ibyiringiro. Iyaba abantu bibazaga iki kibazo bati bafite imitima ibashishikariye bati mbese igomwa n'ishyari byahawe icyicaro mu mutima wanjye,
iyaba abantu bose bibazaga iki kibazo mu mitima yabo kandi bashishikaye. Icyo kibazo ni iki: mbese igomwa n'ishyari byaba byarimitswe mu mutima wanjye? Niba ariko bimeze, ntabwo Kristo ari mu mutima. Uyu muntu ufite igomwa n'ishyari rero ntabwo yaba afite agakiza, ariko akandi ko kunga ubumwe na Kristo, kuko Kristo ntabwo aba aho ishyari n'igomwa biri. Mbese nkunda amategeko y'Imana? Mbese urukundo rwa Kristo ruri mu mutima wanjye? Niba dukundana nk'uko Kristo yadukunze, icyo gihe tuba twitegura ijuru ryiza ry'amahoro ndetse n'uburuhukiro. Aho mu ijuru nta kurwanira kuba uw'imbere y'abandi no gushaka isumbwe. Abantu bose bazakunda bagenzi babo nk'uko bikunda. Niba ishyari ryarimitswe mu mutima wanjye rero ntabwo Kristo ari muri njye. Ariko niba nkunda abandi nk'uko nikunda, ubwo iyo ni intambwe ya mbere yo kwitegura urugendo rujya mu ijuru. Mu ijuru rero ni uko abantu bazaba bameze, nta kurwanira kuba imbere y'abandi, nta sumbwe, nta shyari. Niba biturimo rero turi kure y'ijuru bavandimwe. Iyaba Imana yafunguraga intekerezo z'abantu kandi igakura imitima y'amatorero yacu, kandi kansubiremo, iyaba Imana yafunguraga intekerezo z'abantu kandi igakangura imitima y'amatorero yacu kubwo gukangura abizera bayagize. Iyaba Imana yakanguraga imitima yacu ndetse n'imitima y'abizera bayagize, agakanguka tukamenya aho tuva n'aho tujya. Iyaba abagabo n'abagore bavuga ko bemera ukuri bahagurukaga bakikorera umutwaro Kristo abaha. Hakenewe abantu batanejejwe no kuba ibyitiriro, ahubwo basa na Kristo, batikanyiza, abantu bafite umuhati mwinshi udatezuka mu ngorane cyangwa mu gucogora bitewe n'uko ikibi kiganje. Abo bantu badakangwa na byacitse, Imana irabakeneye. Iyo abo bantu rero bari babonetse, hanyuma bagahagararira ukuri nk'uko kuri. Duhagaze ku rugabano rw'isi ihoraho. Ntabwo abakristo bakunda kudamarara bazaba bakenewe muri uyu murimo. Iyobokamana rishingiye ku marangamutima no kureshya abantu ntirikenewe muri iki gihe. Hari imbaraga zigomba kuza mu kwizera kwacu ndetse no mu kwamamaza ukuri. Abantu bareshya abantu batababwiza ukuri ntabwo bakenewe muri uyu murimo. Mbese ntabwo imbaraga nshya ivuye mu ijuru izuzura ubwoko bw'Imana. Ukuri kweza mu mbaraga zako kugomba kubwirwa abantu. Hagomba kubaho gusenga Imana kuvuye ku mutima ndetse n'ishengesho ryuzuye amahoro, kugira ngo ibyiringiro byacu nk'ishyanga bye kuba bishingiye ku bihimbano, ahubwo bibe bishingiye ku kuri kw'iteka ryose. Ku bw'ubuhamya bw'ijambo ry'Imana tugomba kwimenyera niba turi mu kwizera, niba twerekeje mu ijuru cyangwa atari ko bimeze. Turasabwa kwigenzura tukamenya aho turi, tukamenya aho duhagaze, niba twerekeje ku ijuru cyangwa se niba atari ko bimeze. Urugero mbonera rw'imico ni amategeko y'Imana. Nta rundi rugero, nta n'ikindi gipimo, ni amategeko y'Imana. Ni rwo rugero mbonera rw'imico yacu. Urugero mbonera rw'imico ni amategeko y'Imana. Mbese duhuza n'ibyo asaba? Niba urugero mbonera rw'imico yacu ari amategeko y'Imana, hano baratubaje ngo mbese duhuza n'ibyo amategeko asaba? Ikindi kibazo, mbese ubwoko bw'Imana buzana umutungo wabwo, igihe cyabwo n'impano zabwo ndetse n'imbaraga zabwo mu murimo ugomba gukorwa muri iki gihe? Ubwoko bw'Imana turasabwa kuzana imitungo yacu, imbaraga zacu ndetse n'impano.
impano, wowe ufite impano yo kuririmba ukayizana, wowe ufite impano yo kubwiriza ukayizana, wowe ufite n'impano yo gufasha nayo ukayizana. Nimutyo dukanguke. Nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru mu ijuru, aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Icyigisho cyacu kirashoje, cyaduhamagariraga kwita ku butumwa bw'Imana bwihariye. Ubutumwa bw'Imana bwihariye rero ngayo nguko buraturarikira kwihana no kwitandukanya n'ibidatunganye byose, kandi agakiza ni ukunga ubumwe na Kristo. Ndasaba Imana kugira ngo idufashe, iduhe kunga ubumwe n'umwana wayo, hanyuma ubwo agiye kugaruka bidatinze, natwe tuzanezezwe no kumusanganira tudakozwe n'isoni. Ibi ni byo nsabira buri umwe wese umva kino cyigisho, kandi Imana ibidushoboze mu izina ry'umwana wayo. Amen.